Inzovu y'imirindi. Ndebera nk'isamba ngeze ku kazi rwose, Kadogo ntarakingura, ariko se ni Kadogo tuvugana? Ndavuze ngo gira vuba uze ku kazi. Ni gute ngewe ngera ku kazi nkasanga utarahagera kandi nkuhemba? Kandi Kadogo sinzi ibintu usigaye wigira, bwira nabo abakozi bandi muzane ibi bintu rwose. Ubu ngubu ko ari n'icyo ugiye gukingura, sawa rero gira vuba uze. Urakingura ukingura ibikize, ba witonze. Ndashaka amafaranga yanjye. Amafaranga? Ndashaka amafaranga yanjye. Ceceka, iyo uvuze amafaranga yawe reba bari abakire bagenzi banjye. Ntabwo ubonye imodoka inyuze ahangaha mu kanya? Gusa rero kumusobanurira ute yumva madamu avuga ngo amafaranga ngo nayibye, ngo abana bameze gute? Ibaze ibyo bintu nyine nawe. Wambabariye rwose na ihangane tubivugire mu rugo basi. Wapi, nshaka amafaranga yanjye wa mugabo. Ibintu byo gutwara amafaranga ngo icyo maherishiriza abana se. Bazi reka kurakara kandi bera nyine reba. Mwiriwe. Bimeze neza nyine, njyewe na madamu tuba twimereye neza mu rukundo. Nta kibazo gihari n'ubwo yarakaye nuko urukundo rwinshi rega. Bereza amafaranga, ibintu ibyo bindi uvuga ntabwo. Ushaka amafaranga aruta urukundo? Ndashaka amafaranga. Urukundo. 40,000 byose watwaye. Reba bari abantu bari kunyura hariya. Witonze basi barenge. Oya. Ariko madamu basakira. Ese amafaranga ushaka? Shaka amafaranga nyine yawe. Akira basi ayo muze gukoresha muhahe mugenda. Dore bakadogo nabo baraje, ebaze bumvise ngo boss bamugura amafaranga. Turabonana. Turabonana se? Turaza kubonana tugiye muri hoteli. Muri hoteli. Uragera ku rukundo. Nta kibazo kugenda nabo. Mwahageze. Shiri ubundi twaravuganye mbere yuko ngiye kuza kumusura. None se ubu ngubu wajya kumusura hari icyo byaba bitwaye koko? Kamuhamagare ndebe. Alo? Alo Shiri. Shiri, amakuru? Oh, amakuru ni meza. None se ko wanyanze muri ino minsi? Si ubu nakwanga guhande Shiri. None se Shiri utanyanga, ejo bundi naje iwanyu mu nce nyine z'iwanyu urambwira ngo ntago uhari, bimeze bite? Sheri, bahise bantunguza urugendo rwa kure cyane muri South Africa. Ntabwo nari kubona ukuntu nkwitaba, nari mpuze stress n'iki byanyishe, mbese wari ukwiye kunyihanganira ukumva ikibazo cyanjye uko kimeze. Ariko Sheri wagereka kumbeshya kuko ubona ntagukunda. Sheri ndabizi ndanabibona pe, urankunda kandi Sheri rwose unanyitaho pe, sibyo? Ariko noneho tekereza ni akazi kihuse. None se Sheri Karame ndakumva mukunzi. Bigenze gute? Sheri hari n'akanama nari ndimo ubu ngubu. Ubaye umbabariye twapanga undi munsi kuko ubu ngubu ndahuze cyane, sibyo? Sasa. None rero Sheri wanjye kubera ngukunda kandi nanakubaha tubisoza rwose nyine uzambwira undi munsi nzazira. Sawa nzakubwo numvaga nakubwira nimugoroba. Nimugoroba? Ya nimugoroba ntabwo ndi bubone n'umwanya kiretse byira nk'ejo saa sita. Ubwo tuzavugana kuwa gatandatu w'igitaha nibwo uzaza wenda nibwo waza, sibyo? Nta kibazo Sheri. Sawa noneho nanjye ndakwiteguye cyane, welcome. Ndagukunda. Nanjye bebe. Yiga rwose. Sasa. Ndamuturikije. Hakoresha urabeshya Sheri sha. Ngo ubu nkarya ngo uri he? Muri convention wa cyane. Convention. Ahubwo umva rero. Ubu tugiye kugenda muri ya restaurant Rugwiro akunda kujyamo. Hari igihe twamuriraho sha ko uri mu kiwo. Twe twigire kwirira nawe namuturikije byarangiye. Ibintu bimeze neza ku kazi. Sawa. Ubundi birabye umugore, mugora ambwira ngo ibiki ngo abana ansebereza ku muhanda. Ngaze ngiye kwirira inkoko n'ubundi nari maze iminsi ntayirya. Kangiye kwirira inkoko sha. Ajya mvanaho ibyo ngibyo byo mu rugo. Ngiye ko ibindi bari akazi n'iby'abana. Abana sabe ajya mbabarira. Umva shakado, nzanira igikoka aho ngaho kingana nka riti ko mbanze nkwereke nikize ibibazo by'umugore. Gira vuba. Aha, ndagufashe we. Nagari Rugwiro. Niko nyine. Uratumiza inkoko abana barirwa bicwa n'inzara, abana bari mu nkono, nawe ugatumiza inkoko zirara zikubikira mu ndimanda y'umugore. Nta soni. Mwe muretse kuzana iyo nkoko, ndumva hano hari umugabo untesheje umutwe. Nta soni, nawe umugabo ugutesha umutwe. Ariko ubundi wayobye wowe. Oya ntabwo nabyo, kuko njyewe ndi umuyobozi. Umuyobozi? Umuyobozi. Ariko njye mujyanama. Hariya hirya mu wundi mudugudu hari umugabo witwa Rugwiro. Tuje kurya. Ni wowe. None usanze resitora Rugwiro barimo batongana ngo abana bari mu muhanda. Ibyo bintu ubwira njyewe ntabwo njyewe mbyumva. Ahubwo kugira ngo ndumva. Oya rekera. Umuntu w'umugabo nkawe. Ubonye Rugwiro yarimo atongana n'umuyobozi. Batongana mbese ubundi biriya yakoze ni birahwitse. Numvaga avuga ngo bagiye mu muhondo, abana bagiye mu muhondo, muri inzu inkoko y'40,000, ahubwo tujya kubibwira umugore. Tugenda tubimubwire. Tugende, oya tugende rwose. Tugende njye nkwereka. Tugende reka cyane byari amafaranga asaruta abana bo tugenda kuguha unandi kukwingingira kujya kundura abana bawe benda gupfa ubutama bwarazingamye bo tugende. Bayo. Naho ubundi se bana banjye buriya nubwo rwose ntari kubona ibyo mbaha neza ngo muve mu mirire mibi, ndibuze kuganira na siko tubyumvikana, sibyo abana ba? Kandi namwe rwose mumaze gukura mugomba kwiyitaho, sibyo? Ubu murabona kuko nzifasha siko, murabona ukuntu siko ameze. Hano nabigenza nte koko? Amakosa ntago ari ayanjye, nk'ubu mba nabaguriye imbuto n'ibyo biboga nkabatekera. Hose siko ko amafaranga yatwaye koko mwabana mwe, ugira ngo siko ntananije, ubu nzakora iki? Mana we naruha ukwiriye naruha nagorwa urushako we urushako. Dore matungu dore n'abakene. Nese ko baduteye ego mana ko mwahagira. Reka muraho muricaye. Turicaye nyine nese nta makuru muramenya ubu. Amakuru se y'iki kandi? Hagiwe ubu ngubu niba atari muri gereza. Ubu ngubu barimo baramujyana muri Pandagare. Indese. Indera ko mutambwira. Umugabo wawe. Umugabo wanjye ndese. Inkera gutabara niba ari inkera gutabara niba n'abasirikare niba ari n'abasoda ntabwo mbizi. Bamusanze muri restaurant yaruza ipura y'30,000. Ngwiki? Ntabwo ari ipura ratarababeshya. Ni inkoko nzamwumva amasake arimo mumikira mu nda naca no mu kabuno mvuge ngo ni. Ariko naruha ngo yaruza inkoko ngo inkoko. Inkoko ngoko ki ni isake ni dendo ni iki? None se ikibika ni igiki? Ni isake nyine. Yampaye 2000 gusa. Ngeze turabizi. Abana banjye nabagaburira isosi y'ubunyobwa nta n'indagara. Ariko ngo gari kwaruza inkoko. Izo dendo ndazimurutse ngewe mwana ndamwereka ukuntu nabaye ngewe rwose ndamwereka uko ukwiriye nabaye. Wowe ceceka n'inzara narazigusohoreraho mu buriri. Namwe namuje kunsakuriza iwanjye ndanabiyamye urumva? Ase ubundi urobona azakumarira iki? Azamarira iki se? Uriya mugabo wirirwa mu kabari gaho kirayirashya aranywa ntarekera ahubwo nge twaza wajya. Ariko muje kunsonga. Watuza kukugira inama none kugira ngo urangiye kinzanye zabuke we zabuke we. Ndamwereka. Ubwo bose batwumva. Reka tube twihishe badusanze abatumerera nabi. Tube tugiye. Ngo bagiye kwihisha. Menya kije. Mama ugiye ko wowe urambaza iki? Wowe urambaza iki? Ndakwereka ibyo nkora. Ndakwereka.